Let's go. Ngo ndibuka ko wankundaga, twigana, twicarana tukibeta, simpakani wankumbura nzaza. Impamvu ituma mpora ntuje nuko mpora nkwibuka, umpoza amarira njye nkakomeza nkiriza, nkakomeza nkiriza. Abakunzi ba DJP Global Hub, turongeye turabasuhuje aho muri hose, tubashimira ko mudahwema kudukurikira. Mubonye ukuntu uyu munsi dutangiye, dutangiranye n'umusore rwose ufite impano, muri ya gahunda yacu twamenyesheje mu minsi yashize ko abantu bose bafite impano rwose batugeraho zikareachinga out, abantu bakazikunda, bakababwira ibyo mwongeramo kugira ngo nibura namwe mubashe kugira aho mugera, mubashe gukabya inzozi zanyu. Niyo mpamvu rero dutangiranye n'uwo musore aduha acapella, ubwo agiye no kudutamo verse. Muraza kutubwira, muraza kumubwira aho yakosora, byose muranyura muri comment, byose mushingiye kuri verse iri buze kudutamo, ni nayo ikurikira rwose, nta kibazo. Reka tumwumve, ahasigaye turaza kujudginga nyuma tunyuze muri comment. Ndetse kandi nawe ufite impano utugereho, turahari, mwese aho muherereye hose muze rwose turahari ngo dufatikanye ibihangano byanyu bireachinge out. Reka tumutege amatwi. Jya, okay, let's go. Gufata plug biri hustle ni nko gufata umuviye wa so. Iyi drill nayo iri hustle, jarahustlinga tukabibamo, bazana ubugogi tukakuvamo. Sinze kuvuga ngo zane impakanye, nsenga Imana ngo ibahe umurimo. Tinya umuhungu wimura kino, bato yagera akihugika. Reka reka sinaguhabuka. Gufata plug biri hustle ni nko gufata umuviye wa so. Iyi drill nayo iri hustle, jarahustlinga tukabibamo, wasa n'ubugogi tukakuvamo. Undi iyo mvuga mukihugika, rayita yanjye irahungabanya, byumvira hirya sinsenyagura, sinjya mvuga ngo ngukandamize, nibaza impamvu kibahabuka, imbuto nateye isaba indabura. Ariko iyi njyana yitwa ngo iki? Ni hip hop, man. Hip hop? Ni hip hop, ariko nyine irimo boro ya drill kabisa. Drill. Yeah. Iyi verse numvishe amagambo agiye akakaye, watubwira muri make ubutumwa washatse gutangamo? Yeah, okay. Ubutumwa nshatse gutangamo, urebye ni hustle y'imihanda, ni struggle zo ku muhanda z'abana baba bari ibisazi, si n'abana, n'abantu bakuru nabo baba barimo. Oh, nibyo, abakunzi b'injyana ya hip hop, oh, cyane cyane ikozwe muri ubu buryo bwa drill, ngira ngo mwabyumvishe. Muraza kutubwira muri comment, mumubwire aho yakosora, mumubwire aho bigenda neza ndetse n'aho yakongera imbaraga. Gusa njyewe nabikunze, nakunze ijwi ryawe, ufite ijwi riremereye kabisa, bigaragara ko abantu nibagushyigikira uzagera kure. Wowe ikintu wakwifuza nko ku bakunzi bacu badukurikira, babana natwe buri munsi, bakurikira, bakunda DJP Global Hub, ni nk'iki wababwira? Iki ni icyo wabasaba? Abantu bakurikira DJP Global Hub, ikintu nabasaba, mudutize amatwi mutwumve, mudusupportinge, dukore tubahe indirimbo zimeze neza kabisa. Izina ry'ubuhanzi ngo ni irihe ukoresha? Darius G. Darius G, mumukunde cyane, mumwereke urukundo rw'abafana, mumumotive kabisa, nibwo akiza, ni upcoming artist. Mumwakire neza, mumuhe ikaze nawe mu ruganda yisangemo. Kandi hari n'abahanzi bajya badukurikira nabo, mwagira ukuntu mumufasha agatera imbere, akaba yagera kure cyane kabisa. Dusoza rero, abakunzi bacu abishimiye iyi verse waduhaye, nanjye ndimo, twagusaba niba ufite indi verse watugenera, waba ukoze cyane. Yeah, okay, man, verse zo ziba zihari, ni nk'umusenyi, urumva, kubita agapira ntari. Yeah, let's go. Yeah, nta bukanda, nta street utaravuzwe yaheze mu nda ya nyina. Yeah, kugenda bakuzo, ugaruka bakuzoa. Yeah, sitaka kwamba iguri nani, singikeneye abaniga banzanaho kabiriza keje. Krr, pa. Iyi verse nayo uko numva ahubwo ari ikoma, ubwo tubyitege. Muri make wowe ibanza iza yoroheje kurusha isoza. Ngomba kubikora nkabaye ibintu birenze kabisa. Oya, nibyo twakumvishe. Ufite impano, ufite talent, n'abandi mwese mufite impano namwe muhawe ikaze kuri DJP Global Hub. Ahangaha rwose ufite impano wese ahawe ikaze, agiye yumvamo ikaze. Turaza gushyira nomero muri comment no muri description, ndaza kuzishyiramo hose, mujye mutugeraho mugaragaza ibihangano byanyu. Si hip hop gusa, aho waba uri hose, waba uri umunyarwenya, waba ukora ibisigo, icyo ukora cyose ikaba ari impano yawe ushaka ko kimenyekana, uhawe ikaze kuri DJP Global Hub. Ni muri ya gahunda yacu twiyemeje.